One M Easy. Ah, Asemeze gute ma? Ko twaburanye ma? Elisa arahari. Ndagasika ntabwo ubizi. Ngo urazamukuza ni nk'ako kanya. Iyo baba irani gushobora kuyirya ni Kuyirya se si ukuyibunuriza, ahubwo ibyo bikaba byataye. Hafi manago reka mwegekire Elisa ndamusize mu hariya mu rugo namugenda agiye kuryama mani gendere ba madi mani nimba yamukwereka mani nani. Nari mutakayeho nagira ngo Agufite iki se mani? Amfite staff zanjye ma. Kunira ni gari ngomeje ubundi nagiye kwisuruza ibintu yakoreye umuntu wari. Reka njyewe ni nk'ako kanya ni nko ku Nari mani mugiyeho nanjye reka ngere dore burije mani. Ahubwo ndabona. Umusaza bimeze bite? Biza kuba mwana. Elisa arahari. Samani yagiye. Uteye intambwe nawe ateye inda, ahubwo se ntabwo muvuye mwana. Ari umujise duwe apangu yambaye. Banza ataje mwana. Uriya duwe kubikubwira nawe no. Ariko wenzi ko atajya atana n'izi headphone yazisize noneho mu bigenze gute? Izo headphone se nanjye nzibona hano ngaho. Uze kumubwira aze kundeba nyine ubwo mbonye igituma nyishyura. Mwana mwari kubivuganaho. Nzima heba bariyishyuye. Ndamwica namuvuna umuheto. Headphone azijyanye ahubwo urasanga yanazigiye. Aciye ku rupangu urasanga yanazigurishije. Namubonye mani ndamubuza ariko mbonye igisimbura we. Nubundi wo kugira ngo mubone zino kuteri ziramuru. Ngiye kuzigurisha yanje arava amafaranga yawe. Aziranye nkazigura mani zino headphone ashaka amangaye mani. Amangaye. Shaka ubwino phone yakugura kasenge mani. Nanze ndebe. Mani no phone yawe si. Ese zino headphone zaba zakize ubundi mani. Ndi no munyacyaro mani zino headphones. Ahubwo reka ngwese ngumaniye telefone rero kuri Tigo Cash rero amafaranga tugende ngwese ariho twe na phone mani na headphone nanjye. Ayo ndaye. Nari mani tugende reka tubiri inyuma mani tugende. Ayo ndaye. Tugende mani nari. Ese iyo telefone ya phone mani ahubwo ngeze. Telefone sawe wagara. Ubona kuguranya nk'abajura bite byayo. Abajura se hari ndurumvisha abaturage bafite. Nayumva se sha muri kwirukanka se atari uko mwiba. Inerekana icyo none se mwana umara iphone ubona tuzigwatira bite byayo. Azigurishije mani iki? Wapi? Kugira ngo senkani uyamazemo imyaka 100 kandi twavuganye uzajya mu bintu byinshi ntari bireka ngiye kwijana ntari senkani abanyagusigaremo ntari mu iphone ugende kumiza. Hari ikibazo se? Umwijana utigaramo senkani. Nibwo ngo mwumvikane mani tuze n'agafone kawe twumvise na iphone zazabe ngaruma. Ahubwo ayo mafone yanjye musigare mwumvikana kumva bino bintu byabo ngaruma. Abo reka banigendere mani. Ariko wari gufata uwa mbere ntari wundi gatatu. Amene ari nyine ubwo birapfuye mani. Ari bariko nakajana. Ari.